Dutangiranye n'umwana w'umukobwa muto cyane yibiri mu bwihirira afite test pima yuko umuntu atwite ubwo muri ako kanya umwana ahita asakuza cyane ahamagara mama ati mama bidatinze mama we ahita afungura umuryango akamusanga mu bwiherero nuko ati ubaye iki mwana wa bigenze biti nuko umwana disa ati tuno turongo tubiri dusobanuye iki mama nyagasana abizi neza barabizi ko iyo usaze test ikwereka uturongo tubiri tayari haba harahiye ubutwite umubyeyi yaguye mukana kubitwa n'inkuba ati nibishoboka ku myaka yawe 13 ni gute ubundi wabonye kano gapimo koko bino bintu n'iby'abantu bakuru wa mwana we wabikuye hehe umwana ati nabibonye kuri internet mama numvisha umutwe uri kunya ndetse no munda hari kunya niko gushaka kano gateste muri farumasi mama we ati aka kantu rero nak'abantu bakuru apana bana Viki disikano kana kaba kitwa Viki nuko mama we wari warenzwe n'agahinda kuzuye amarira ati kubera iki wabikoze koko mwana wa uratwite koko oya nibishoboka umwana ati oya mama njye nishakiraga kumenya ikizo ndwara ndwaye zisobanuye yo disi nakana gato nani ibyo kazi babyeyi mujye musobanurira abana banyi ibintu byose kubera yuko ino miss tugezemo ntago byoroshye mutazaba nka umubyeyi waburije umwana we w'umukobwa kutazagira umuhungu yemerera yuko amujya hejuru ubwo umukobwa kubera yasobanuriwe nabi aza kwisabira umuhungu kujya hasi ibyakurikiyeho muri iyo nkuru ngira ngo murabyibuka uyu mwana nawe disi ntago yarazi ibyo yakoze ari ibiki mama we byaramurenze abura icyo akora arangije atangira kwibaza ati ubuse nkuri iki koko umukobwa we Viki utaza aho biva naho bijya ati ukora ibiki se ma habaye iki usibye ko numva nameze neza gusa ariko yeho wihangayika mama yo disi nako kari kazi ibyakabayeho ari ibiki mama ubwo ngubwo nta kindi yakoze yaramurebye nuko arambwira ati fungura amaso yawe nkubwire Viki ugiye kubyara kana yagasana umwana agiye kubyara undi reka nsuze abantu mwese mwatwise ku myaka nkingi yaka kana hanyuma kandi mukabina intwari nimuzikuremo mukabyara abo bana nukuri nyagasana zabaye igikombe cy'ishimwe kuko muri intwari rwose ndanabasuje cyane umubyeyi amaze gusobanurira umwana we ibigiye kumubaho cyane yuko umwana atarazo biva naho bijya umwana yarihebye atangira kurira ari nako kandi mama we avuga ati papa wawe nabimenya aratwica yo disi umubyeyi yahobeye umwana we nicyo cyonyine cyafasha umuntu uri muri situation nk'iyi ngiyi niba ufite umuntu wawe utwite mu buryo nk'ubw'uyu mwana nukuri mu bihafu mwereka urukundo umubwire yuko nta cyabaye kidasanzwe kuko birababaza gutereranwa n'abantu bawe wizeraga kubera yuko habayeho ikintu nk'iki ngiki ubwo haciyeho umwanya umubyeyi n'umwana we baje kuganira bitonze gusa ari kubona yuko ikibazo cyabaye ku mwana cyabaciyemo igikuba nuko umubyeyi ati mbwira neza Viki mbwira neza ukuntu ibingibi byose byagenze kugira ngo utwite iyo nda unambwire ninde wayiguteye kugira ngo tumenyeho duhera banyarwanda banyarwandakazi namwe barundi mudukurikiranye ngira ngo murabona ukuntu abandi babyeyi bo hanze babaza abana babo ko byagenze nukuri babyeyi nimwige gukoresha buno buryo bidasibye yuko muhondagura abana banyu hafi kubica umwana iyo mubanje mukaba inshuti nk'uko uyu mubyeyi ari kubigenza aragusobanurira byose nta kintu na kimwe aguhishe utarinze kubanza gukoresha inkoni cyangwa se kumwirukana nk'uko bamwe muri mwebwe mujya mubigenza ako kanya umwana yabonye yuko afite inshuti yiteguye kumwumva nuko ati mama ntago nzi ukuntu ibingibi byagenze pe ariko icyo nzi cyo nuko hari ibintu bidasanzwe nakoze ubwo nakoraga umukoro wo mu rugo n'umuhungu witwa Francisco mama we ahita agwa mukana ati uravuze ngo Francisco wa muhungu mukunda nawo ku ishuri umwana ati yego mama ariko ibyabaye hagati yanjye nawe nukuri rwose ntago nzi ngo byari ibikipe ntago nari nzi iyo biri kuva naho biri kujya nuko mama wati iyo niyo mpamvu nakubujije kujya mu bintu by'aba boyfriend utarakura wa mwana we ubuse koko papa wawe nzamusobanurira gute bino bintu koko nzayaraye mubwira yuko twite Viki umwana ati oya wihangayika ntago azabimenya mama yo disa abana barasetsa ati ntago nshaka yuko azabimenya atazanyanga mama nuko mama we ati ibyo ngibyo nibyo biguhangayikishije wowe ngo akwanga papa wawe ntago umuzi koko nukunagira amahane nibitari ibyo ngibyo byo kukwanga maze yabikora yo mama we disa ati uranengushye cyane rwose mwana wa uranengushye
nukurane ngushye cyane. Nuko fikati wivuga gutyo mama, ubuse basi dukora iki koko? Ubwo mama wati icyo tugiye gukora rero ni ukubisha papa wawe rwose by'igihe gito, tukaba twiga icyo twabikoraho. Kuvunga ubugiye gutangira gukora icyo nkubwiye, urabyumva neza? Ubwo ibyo birangiye, amasaha yo kujya ku meza yarageze, maze bazana ibyo kurya, ari nako kandi papa w'uyu mukobwa avuga nabi cyane ati, ariko si igihe mwagiriye kuzanira ibyo kurya ko bitagera hano, urabona umwanya wose nicaye ahangaha ntegereje. Umugore ati ndaje rwose. Ari nako kandi umukobwa wabo Viki aba arimo kuzana ibindi ku meza. Ubwo umudamu yaje avuga ati, ndabizanye rwose papa Viki, narindimo ndabishyushye. Nuko umugabo ati, ariko se wowe uhora muri ibyo ngibyo ushyushya, kuki utajya uhinduka ubundi mama Viki? Igihe cyose uzana ibiryo utinze, rimwe na rimwe kandi bitanashyushye, wasanga n'ubu ngubu ari uko kandi bidashyushye. Ubwo umugabo agikozamo ikiyiko kuko yumvishe bidashyushye, arangije n'umujinya mwinshi ati, asiki n'ubundi birakonje. Umugore ati, basi reka njye kubigushyuhiriza. Undi ati, genda se nyine, byihorere n'ubundi wininza, reka mfe kubiriraho. Ubwo ni nako kandi ahita yataka umukobwa wati, ariko si ubundi wowe kutarimo kurya bite byawe? Ubwo umwana mwibuke n'ikibazo yifitiye ati, ngiye nago nconje papa. Nuki se ati, ibyo ngibyo nago mbyitayeho, ugomba kurya, banabihashye byamvunye di byose, kandi niwe mba nkorera ijoro n'amanywa ngo utazabura icyo kurya none ushaka kubyangiza. Ubwo umwana yatangiye kubirya ku ngufu, nuko bikigira mu kanwa amererwa nabi cyane. Nuko isa ati, ufite icyo kibazo Viki? Umwana araceceka ahita aguruka yihuta cyane ajya kubigarura. Ubwo ni nako kandi papa we aba arimo gusakuza cyane ati, we Viki ugiye hehe? Ahita abaza umugore we ati, ni ibiki washyize muri biriya biryo by'uriya mwana mada? Umugore we ati, nta kidasanzwe pe, ahubwo buriya wasanga hari ibyo yariye ku ishuri biri kubitera. Arabeshya mwibuke yuko we n'umwana we aribo bazi ibiri kujya mbere, bazi ukuri kose. Ubwo ibyo byararangiye, umwana kandi abagomba no kujya ku ishuri. Ubwo mama we yafashe icyemezo cyo kujya azirika inda y'uyu mwana kugira ngo itagaragara cyane, akayizirika koko akayihamya, ari nako kandi akana gataka cyane birumvikana kababara, kanavuga gati, mama ndimo ndababara. Nuko umubyeyi we ati, ushaka yuko abantu bamenya yuko utwite? Ibaza ariko noneho isi aramutse abimenye, ushaka yuko babimenya? Umwana ati, oya ntabwo mbishaka mama. Ubwo bwarije, umugore n'umugabo bitegura kujya kuryama. Nuko umugabo ati, ese wowe iriya myitwarire ya Viki umwana wacu yagaragaje igihe twari turimo turarya cyagiye ku meza, nta kintu wigeze ubyibazaho? Undi ati, nyine ataragira ikindi avuga, umugabo ahita muca mu ijambo ati, uriya mwana ntago agisohoka hanze ngo ajye mu bandi nk'uko byari bisanzwe. Maze iminsi mwitegereza neza, nta nubwo akirya rwose nk'uko yaryaga mbere, noneho uko nasigaye yambara ibyenda binini. Sinzi niba ibyo ndimo natekereza, niba nawe ariko uri kubitekereza mama Viki. Umugore we ati, papa Viki, rimwe na rimwe kiragiye rero agezemo ni igihe cyo gukura no guhinduka ku bintu byinshi by'umubiri we. Njye nkeka yuko ari uko wenda arimo kuba umuntu mukuru, akaba arimo guhindura bimwe na bimwe. Ubwo umugabo ati, ngo uratekereza amaze gukura se umwana w'imyaka 13 akuze iki gituma ahindura ibintu byose mu gihe gito yakiwuse gutya? Umugore ati, birashoboka papa Viki, igihe agezemo nicyo gihe cyo guhura n'abantu batandukanye harimo n'abahungu, kandi buriye rega ni nako baba barimo baramuteraho akajisho. Nyagasini umugore akivuga ngo abahungu baba bamuteraho akajisho, umugabo ahita muca mu ijambo ati, cecekongaho mada, ngo abahungu namwica hazagire n'akamureba se nkwereke. Urumva di? Ubwo se ushatse kuvuga iki? Viki aracyari umwana, nta nubwo yemerewe no kurebwa, hazagire nakibeshya nkereke. Nuko mama w'umwana ati, okay. Umubyeyi ahita azimya itara nuko araryama, ari nako kandi umugabo atabyumva neza, asigara yitotombera mu matama ati, ngo abahungu bamureba nta soni. Ubwo bwarije, maze mu gitondo bazindukira kwa muganga, maze dokiteri ati, nkurikije analize twakoze kuri uyu mwana mu mezi atandatu ashize rero, biragaragaza uko ubuzima bw'uyu mwana twite bumeze. Icy'ingenzi rero mukwiye kumenya
nuko guhera kano kanya mukwiye guhitamo hagarika iriya migozi mu muzirika kunda. Nibitayo byo ngibyo, umwana twite mu rwa murimo muramushyira mu bibazo bikomeye cyane harimo no kumwicira mu nda. Nyagasani, nuko umubyeyi ati, ndabizi rwose docteur, ariko nyine uyu mwana aracyari muto cyane pe, ku buryo papa we aramutse abivumbuye yuko atwite ashobora kudukorera ikintu rwose kibi tutazigera twibagirwa mu buzima. Muganga ati, ndabyumva n'ukuri pe. Ni nayo mpamvu muri kesi nk'iyi ngiyi murimo biba ari byiza cyane nk'umuryango kwicara hasi mukajya inama ku kibazo nk'iki ngiki muri gucamo rwose mudayishanye. Ahubwo se hari ikintu wambwira ku musore waba waramuteye inda? Mama w'umwana ati, oya muga, ntacyo ufite cyo kubivugaho, gusa ariko nyine n'umwana bari mu kigero kimwe bigana ku ishuri. Nawe ntago nzi uko byagenda ababyeyi baramutse bamenye yuko umuhungu wabo yateye undi mwana inda bigana, bashobora guhita mwirukana ku ishuri kandi ibyo rwose ndimo ndanga. Nuko muganga ati, ndabyumva rwose kandi biranasebetse pe, ariko rero icyiza nuko nifuza yuko mwakurikiza amabwiriza ndimo kubaha, muyakurikize mwitonze kuko byose biri mu biganza byanyu. Umubyeyi ati, yego kandi murakoze cyane muga. Ubwo ibyo byarabaye, ubwo batashye bageze mu rugo, umwana atangira kuribwa mu nda cyane. Nuko mama wati, urimo kumva utameze neza Viki? Umwana azunguza umutwe ati, yego mama, ahubwo ndashaka kujya mu bwiherero. Ubwo mama we ati, hute nta kibazo kandi nakuremo iyo myenda y'ishuri. Umwana ati, yego mama. Umwana yaragiye ajya mu bwiherero maze mama we akomereza muri saro, ari nakanyuza amaso muri raporo muganga yabahaye yuko ubuzima bw'umwana uri mu nda bumeze mu mezi atandatu yarashize atwitwe. Akiri muri ibyo yagiye kumva yumva umwana waratatse cyane ati, mama banguka. Nuko ashyira hasi ya raporo ya muganga, ubundi ajya gutabara umwana we wari umutabaje. Mwibuke neza yuko asize mu ntebe bya biraporo bigaragaza yuko umwana atwite. Ako kanya sasa papa Viki bayishe yuko Viki atwite yayisaza. Ubwo yaje ahita yicara mu ntebe umugore yari yicayemo, ari nayo kandi ntebe yari irimo bya biraporo. Ako kanya akicara yumva hari ibintu yicariye, nyagasani ubwo mukureba umugabo yahise agwa mu kantu agisanga umwana we Viki imyaka 13 amaze amezi atandatu atwite we atarabizi. Ako kanya ahita arya karungu agahamagara umugore we nabi cyane ati, mama Viki. Akongera agahamagara n'umukobwa we Viki ari nakababaza ahantu barati, muri hehe muzi hano se nyine? Ubwo mu kuhagera umugabo n'uburakari bwisha ati, atukambwira rero aho wakuye iyo ndu twite? Nyagasani ubwo umugabo ahita agira ngo ni iy'umugore we ati, vuga se nyine aho wakuye iyo nda, ko twaboneje urubyaro, sobanura neza uko watwise iyo ndu twite. Aho kanya umwana agiye kuvuga yuko ari butwite mama ahita amubuza arabyivugira ati, ntago ari njye utwite ahubwo ni umukobwa wawe Viki utwite. Nyagasani ubwo umugabo yabaye nk'umusaza kubitwa n'inkuba ati, ngo iki, ngo Viki umwana ungana gutya se agatwita? Mama ati, yego Viki yakoze ikosa kandi byararangiye, gusa ariko ntago yari azi ibyo yari ari gukora n'ukuri. Umugabo ntiyabyumvaga byaramurenze ati, ibyo koko bishoboka bite mana yanjye? Ubundi byabaye gute? Mwiravuba uwo musore wabikoze nkwereka icyo mukorera. Nyagasani nuko mama wati, yabikozwe n'umwana bigana ku ishuri mu mezi atandatu ashize. Umugabo ahita sararasizora ati, ngo iki, ngo amezi atandatu ashize? Ibyo ngibyo bishoboka bite se ko aribwo naba mbivumbuye? Ubwo umugabo ahita yinukirana umugore we ati, mama Viki, aya ngayo yose ni amakosa yawe, kubera icyo utigeze wigisha umwana wawe ko naramuka koze ibinyo natikingiye azasama. Ni weho warangaye rwose ari kwigisha umwana wawe ku buzima bw'imyororokere, niyo mpamvu amakosa yose ari we ndimo ndayashyiraho. Nyagasani ubwo ababyeyi basubiranyemo neza neza nko kwakunda ababyeyi bo mu Rwanda no mu Burundi, mujye mubigenza musiganira kwigisha abana banyu ku buzima bw'imyororokere, maze Rukara yabakora ku kanyoni agakora ikintu nk'iki ngiki mugatangira mugasubiranamo. Ubwo umugabo yatangiye kujwibagura umugore we amuziza yuko atigeze yigisha umukobwa yo kwirinda, maze umwana ahita yitambika ati, oya papa, wikubita mama ararengana, byose ni njye wabikoze ahubwo aba ari njye ukubita. Umugabo wari wariye karunga ati, nyumva neza Viki, uzi neza uburemere bw'ibintu wakoze, uransebeje ahantu hose wa mwana we, ikindi kandi wangije ubuzima bwawe. Icyo ugomba kumenya cyo rero ni uko uwo mwana utwite agomba kuvamo kandi kano kanya.
ubwo umugabo ahita kurubana umwana we nk'ihene bajyanye mu ibagiro. Ako kanya umugore akitambika ati "Wintwarira umwana nabi gutyo wa mugabo we, ntago wigeze umugira kugise n'ingiye uzi neza ukuntu indi ryana." Nuko arakomeza tubundi se kano kanya uhise wirengagiza yuko wanteye inda nanjye ingana gutya nk'uyu mwana wacu, ubu uhise wibagirwa ubuzima ko kwatumye mbaho? Si waneye inda ngana nk'uyu nguyu wacu? Nyagasani disi bya bintu n'iby'umuryango, ngo kuko na mama wa Viki yatwisangana nk'uyu mwana we. Ati "Ndabyumva neza yakoze amakosa pe, ariko ibuke yuko ari twebwe babyeyi bafite tugomba kumuba hafi muri situation yari mitoroshye. Kwica umwana twite rero naga ariwe mwanzuro." Nuko umugabo ati "Niba atari wo mwanzuro, si umwanzuro ni uwuhe? Ubusuzi neza ukuntu abantu bagiye gutangira kutuvuga. Ubu se tuzababwira yuko turi ababyeyi nyabaki kuko batazi gutanga impanuro ku mwana wabo, akaba twise afite imyaka 13 koko?" Nuko umugore ati "Ariko ibi ngibi twabiganiraho rwose twembi tutiteje rubanda papa Viki." Ati "Kandi ni wanga yuko duhuza umugambi ngo duhurize hamwe ibitekerezo byo gufasha umwana wacu, nge ndabyikorera rwose mu buryo bwanjye." Nyagasani, mama wa Viki ati "Ngende umubyeyi narabyaye, nzi neza uko bimera iyo abantu bagukuyeho amaboko rwose utwite." Ubwo umugabo n'umujinya mwisha ati "Ndumundi niwe w'umwoshya, uri igicucu wa mugore we, ngo tumufashe tumube hafi? Umwana ungana gutyo ugiye kubyara umwana utagira se? Ndakwiyamye mada, niba ushaka kumufasha ugende rwose ushaka kandi hantu bikorera atari muri runo rugo ndakwirukanye. Atahubwo munsokire mu nzu mugende, mujyane urwo rwana rwanyu." Nyagasani umugore ati "Nari bireka tureke kugutera stress rwose pe, reka twigendere. Wino twigendere mwana wa." Ubwo umwana na mama we bahise basohoka mu nzu, bahitamo gusiga umugabo wenyine bajya kubaho ubuzima bwabo. Mboneraho no gushimira umubyeyi wese wabyaye umwana akamurera rwose atamutaye muri wese, akamurera bigoye ariko akamurera. Nuko rero nza kugira ubushobozi nari kuzabaha igihembo cy'ishimwe, ariko Imana ijye ibaha umugisha. Nukuri muri intwari kandi ndabakunda cyane. Aba mama mwese aho muva mukagira, Imana ijye ibaha umugisha." Ubwo umugabo yasigayeho ngaho yitekerezaho kubyo akoze, ariko ati "Asiki mugende naribi." Haciyeho igihe ubwo bagarutse kwa muganga, Dr. ati "Ubu ngubu rero mugende mwitegure umwana azavuka mu kimweru kimwe kiri imbere." Nuko abandi bati "Wawu, ni byiza ni ukuri." Ubwo muganga ati "Nkurikije rero ibyo mwambwiye, ndizera ko mfite igisubizo cy'ikibazo mufite." Nuko umubyeyi ati "Ku byerekeranye n'iki se muga?" Unati "Ku byerekeranye n'umwana ugiye kuvuka. Nyine mfite abantu benshi babuze urubyaro, bagerageje rwose kubona akana ariko bikanga, yaba bakiri bafite n'amafaranga menshi ariko gutwita byanze pe." Ubwo mama wa Viki ati "Ushatse kuvuga iki se muga? Nago ndimo kumva aho bihuriye." Dr. ati "Mubishaka nyine nabafasha nkabashakira umugore ufite amafaranga menshi ariko wabuze urubyaro, mukamwihera uwo mwana akabaha amafaranga yabahindurira ubuzima, dore yuko munambwiye ko mudafite naho kuba ubu ngubu, kandi urabona yuko uyu mwana rwose uracyari na mutoya, nawe yari agikeneye kwitabwaho." Nuko nyina wa Viki ahita abwira umwana wati "Viki, sinzi neza niba ibingibi twabikora." Umwana ati "Nkaba nazongera kubona akana kanjye se ntwite muga?" Muganga ati "Nyine ndabizi yuko ari umwanzuro ukomeye, ariko nizera yuko nanone byabafasha kuko uyu mwana wawe rwose ni mutoya cyane pe, aracyakeneye kwitabwaho." Ubwo mama w'umwana ati "Ndabizi muga, ndabizi yuko uyu mwana agiye kuza mu buzima bukomeye, gusa ariko uko byagenda kose tuzabinyuranamo mwana wanjye, humura. Ntago tugomba kugurisha cyangwa se kwica umwana Imana igiye kuduharata, sibyo?" Umwana azunguza umutwe ati "Yego mama." Nuko muganga ati "Okay, mufite umutima rwose ukomeye, ndanabifuriza yuko bizagenda nk'uko mubyizeye." Nyuma y'icyumweru umwana Viki yarabyaye, nuko asohotse mu bitaratero ya kana ke, mama we azasoza atubwira ati "Mu by'ukuri umubyeyi w'umumama yakora buri kimwe cyose kugira ngo umwana we abeho." Ati "Uko byaba bimeze kose, uko byaba bigoye kandi kose, umubyeyi yakora buri kimwe ngo arinde umwana we, byaba byiza cyangwa se bibi, umubyeyi nyawe yabikora." Ati "Niyo mpamvu kandi ababyeyi bamwe na bamwe mukwiye kujya muganiriza abana banyu ntacyo mubahishe, kubera yuko ibyo mwanga kubabwira babibwirwa n'abandi babashuka, mukisanga mu bibazo nk'iby'uyu muryango wisanzemo." Ati "Kandi
nuhura n'ikibazo umwana wawe w'umukobwa agasama mu buryo rwose nk'ubw'uyu nguyu, ntuzigire umwereka yuko ari igikuba cyacitse, ahubwo uzamube hafi kubera yuko niwe wenyine azaba akeneye, niweho umuntu azaba akeneye kumwitaho ndetse rwose ukamwereka urukundo akeneye kurenza abandi bantu, kubera yuko ubuno buzima ntabwo bworoshye inshuti. Umubyeyi aba umubyeyi kubera yuko iteka ahora ahari kubw'umwana we, aho ni naho umuntu nyamuntu atandukanira n'inzoka itera amagi gahita yigendera nizamenye ibyakurikiyeho ku magi yateye. Njye nitwa Fasa, mureka nizere yuko ino nkuru hari isomi gusigiye. Reka dusubire mu kandi keza cyane ndimo ndabategurira. Wigenda udatanze igitekerezo cyawe kandi muri comment. Niba uri mushya kandi hano nawe, ntugende udakoze kuri buto ya subscribe kuri no YouTube channel yanyu yitwa Fasa, kugira ngo mutazajye mucikwa n'inkuru z'urukundo cyangwa se zibanda ku rukundo bagezeho umunsi ku munsi. Make sure subscribe. I love you guys.